hanyuma muri diskuru wavuze uti muri novembre cyase mu kwa 11 nabwo ni ibindi birori ndabatumiye by the way aka niko kanya kawe muri novembre hazaba iki nibiki wadutumiyemo kujyana n'abakunzi ba Humble Jizzo ba Urban Boys batangire batyaza amakote ko ni ibirori ya navuga ngo bazabimenyeshwa byinshi birenzeho ariko ku itariki 24 hari ibindi birori bishimangira ubumwe bwanjye na Amy imbere y'imiryango muzakora ubukwe ubwo nicyo bivuze ya imbere y'imiryango abahambura koze cyane arakoze Amy murakoze cyane